abantu kubera kutabasha gutegereza no kwihangana, uyu munsi barimo kugenda binjira mu byugi bikinguye batakomeranzaho ntibafitiye umwanya, ariko barimo gushaka ibintu byoroshye. Kwinjira mu byugi bikinguye birango mu miryango bikinguye birangaye, ntuzi wagikinguye, ntuzi uko bimeze, ukinjiramo. Abantu bagiye bisanga mu bintu bimeze gutyo. Abantu barimo kugenda kubera ku bunebwe bwo kutihigira, barimo gushaka kurya ibyipfishije, ntibafite umwanya wo kwihigira. Ubunebwe bwabaye bwinshi mu gusenga, byabaye byinshi hano hanze, byabaye byinshi. Impamvu abantu barimo kwiba, ntibafite umwanya wo kwihigira, ntibafite umwanya wo gutegereza. Abantu barimo gushakisha ibintu batigeze bakorera, ibintu batigeze bavunikira, kandi ibyo bintu ntabwo biba ari bizima. Ndababwira ngo nimwitondere izo nzu, ibyo byugi mubona bikinguye. Ntabwo ushobora kumenya icyabikinguye n'impamvu cyabikinguye. Nimureke kurya ibintu byipfishije, mureke kurya ibintu byipfishije, mwihigira ibyanyu bizima. Muzi aho byavuye, byabavunnye. Abantu barimo kwicwa n'ibintu batigeze bavunikira, barimo gushakisha ibintu batavunikiye. Iby'abana b'Imana ntibihabwa imbwa. Ntabwo iby'Imana nabyo ari byo kujugunywa, bihabwa umuntu wese utabikoreye ngo zabibona gutyo gusa, ntabwo bibaho. Nimumenye ukuri, mumenye ko iby'Imana bigira amahame abigenga, amahame abitegura, amahame abiganishamo abantu, aba ariyo mushaka. Kuki abantu bakunda kwicumba udukoni bahatijwe n'abandi? Izo nkoni aho zakomeretse urahazi, wakwiciriye iyawe, ijyanye n'intege zawe, ijyanye n'ibiro byawe, ukareka kujya gushimishwa no kwicumba inkoni z'abandi. Murabikorera iki? Mwaretse koroshya ibintu aho bitoroshye, nanone mureke kubikomeza aho bidakomeye. Ariko byaba byiza wiciriye inkoni yo kwicumba, ukayicunga, hanyuma ikabasha gusupport ibiro byawe. Kuki mukunda kwifubika ibizibaho n'amakote mwatiye cyangwa mwakuburiwe? Bakunzi bacu aho muherereye hose, haba mu Rwanda ndetse no mu mahanga, mu migabane yose, ku migabane yose itandukanye, turabaramukije mugira amahoro y'Imana. Nejejwe nanone n'uyu mwanya mbonye wo kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana. Ndashimira Imana ko yakurinze nanjye ikandinda. Ndagushimira Imana ko yabanye natwe, kuba tubashije kongera guhura kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana. Ntabwo ari ku mbaraga zacu cyangwa ubushake bwacu, ahubwo nuko Imana iba yabishimye. Izina ry'Imana rero nirihabwe icyubahiro. Nitwa Rutayisire Emile, ndi umuvugabutumwa, turamenyeranye. Reka rero tutanatinze twinjire mu ijambo ry'Imana. Mu by'ukuri ubuzima tubamo, ubuzima bwacu bwa buri munsi bufite amahame abugenga, bwaba ubwa gikristo cyangwa se ubuzima bwa hano busanzwe, bugengwa n'amahame. Icyo wakoze, icyo watunganyije gifite aho kikuganisha, ariko n'icyo utakoze gifite aho kikuganisha. Ndagira ngo rero tuganire ku mahame amwe, bamwe bashobora kuba bari basanzwe bayazi, ntibayakurikize cyangwa bakayirengagiza. Ariko ndagira ngo uyu mwanya ufate uyu mwanya, wicare ukurikire. Nkabashimira n'abantu bakurikira inyigisho zacu bajya babitubwira. Turabashimira, Imana ibahe umugisha. Ababona bimeze neza bagaha n'abandi bakabasangiza inyigisho zacu, nawe Imana ibahe umugisha. Ibyo wumva rero byiza ntukabyihane, ujye ubiha n'abandi, ukore like, ukore share, kugira ngo ubutumwa bubashe kugera ku bantu batandukanye.
mu by'ukuri rero ubuzima bwacu nyine bugengwa n'amahame. Amahame icyo wubahirije, icyo wakoze gifite aho kikuganisha, icyo utakoze nacyo gifite aho kikuganisha. Mbese hari aho kigukingurira, hari urugi kigukingurira. Ijambo nzanye rero ni ryo kugira ngo abantu batajya bapfana abandi, ahubwo buri muntu wese arebe aho byapfiriye. Kuko usanga abantu bitana ba mwana, umuntu akavuga ngo uriya niwe wabinteye cyane icyo cyabinteye, ariko mu by'ukuri ugasanga ibibazo abantu bafite byaraturutse mu kutubahiriza amahame yo mu ijambo ry'Imana, n'amahame hano hanze asanzwe. Hari igihe umuntu yakira abantu bagatangira kubyitirira ikindi, ariko mu by'ukuri hari ihame yubahirije abizi cyangwa atabizi, kandi utarabyubahirije byaramuguye nabi. Ndagira ngo rero Imana nshaka gukangurira abantu, ari abasenga n'abadasenga, ariko cyane cyane abasenga, kugira ngo mbereke ko Bibiliya itabeshya. Bibiliya ibamo ubuhanuzi, ikabamo amahame, ikabamo n'amasezerano byinshi. Abayifata nk'amateka gusa baribeshya, ko habamo amahame, hakabamo ubuhanuzi, hakaba n'amasezerano. Iyo udakurikije amahame agenga buri kintu, amasezerano agupfana ubusa, ubuhanuzi bukagupfana ubusa, ukaba nabi, ukabaho urata intego z'icyo ugamije, ukabaho warayobye, ukabaho uri ahantu utakagombye kuba, ariko Imana atari ko yabigenje. Reka dusome rero icyanditswe twenda twifashisha, kiri muri Matayo igice cya 7, turahera ku murongo wa 7 tugeze ku wa 11. Haranditse ngo, musabe muzahabwa, mushake muzabona, mukomange ku rugi muzakingurirwa. Kuko umuntu wese usaba ahabwa, ushatse abona, ukomanga agakingurirwa. Mbese muri mwe hari umuntu umwana yasaba umutsima akamuha ibuye? Cyangwa yamusaba ifi akamuha inzoka? Ko muri babi kandi mukaba muzi guha abana banyu ibyiza, none se uwo mu ijuru ntazarushaho guha ibyiza ababimusabye? Icyo ni ikibazo. Mu buzima bwa buri munsi umuntu aba yifuza ibyiza. Nta muntu n'umwe ushimishwa no kugira ibintu bitari byiza, ahora ashakisha ibyiza. Imana yacu yaduhaye amasezerano yuko yiteguye kuduha ibyiza, ikatugeza kuri byiza. Naha hanze muri buno buzima bwa buri munsi, buri muntu wese abarwanira kugira ngo agere ku byiza. Ariko icyaje kuntanga nuko akenshi ibyo byiza abantu bavuga bashaka, usanga mu by'ukuri icyo bisaba abantu atari cyo baheraho. Amahame ageza umuntu ku byiza, ugasanga abantu barabyirengagije, ahubwo bashaka icyiza gusa kizanye, icyiza gusa batoraguye ahantu, icyiza umuntu atakoreye, atavunikiye, ugasanga arumva yakibona gutyo. Ariko mu by'ukuri hari amahame aganisha ku byiza. No muri kino cyanditswe tumaze gusoma, ijambo ry'Imana ratubwiye ngo musabe muzahabwa. Kugira ngo uhabwe ibyo byiza ugomba kubanza gusaba. Kugira ngo uhabwe ibyo byiza ugomba kubishaka.
kugira ngo ubone ibyo byiza ugomba kugira aho ukomanga. Mu by'ukuri ihame ryo gushaka, ihame ryo gusaba, ihame ryo gukomanga, ugakomanga ahantu icyiza kiri, niryo ribanza, niryo rikugeza ku cyiza. Wakomanze ahantu hatari icyiza ntacyo ubona, washakiye ahantu ikintu kitari ntiwakigeraho, kandi utanakomanze naho kiri nabwo ntiwakibona. Ko akenshi ibintu byiza biba inyuma y'inzugi zikinze kandi zirinzwe cyane, zikinzwe mu buryo bukomeye, zirinzwe mu buryo bukomeye. Bisaba gukomanga, bisaba kubitegura, bisaba no kumenya niba naho kiri. Mu by'ukuri rero ihame ubuzima bwa buri munsi umuntu acamo, ihame wubahirije rifite aho rikwinjiza, rifite urugi rigukomangira. Ihame utigeze wubahiriza naryo rifite aho rigukomangira, rifite aho rikugeza. Ni ukuvuga ngo ubuzima bw'umuntu bugendera ku mahame agenda adukingurira inzugi zitandukanye. Ntabwo bihagije kugira amasezerano, kugira ubuhanuzi ngo wizere ko uzabigeraho, ariko hari amahame wowe utubahirije kandi aba muri Bibiliya, ariko no mu buzima bwa hano busanzwe bibamo. Niba ugakora bizinesi ukarya amafaranga arenze ayo wakoreye, ukarya urwunguko, ukarya n'igishoro, urumva ntukore parinye, ntiwizigame, urumva wakira gute? Hari amahame umuntu akurikiza kugira ngo abashe kugera ku kintu. No mu buzima bwa gikristo niko bigenda. Icyo kintu abantu bagikeneye, icyo kintu abantu barakibuze, kandi abantu benshi ntibabibwira abantu, ahubwo usanga bakina n'amarangamutima y'abantu, bakababeshya ibintu batazageraho. Ariko mu by'ukuri hari amahame bakagombye kugira gute? Kubahiriza. Ihame ryo gushaka, ihame ryo gusaba, n'ihame ryo gukomanga. Ni ihame ahangaha muri kino kintu cyandikwa, umuntu abyumvise yumva ari ibintu byoroshye biri aho ngaho gusa, yanabisoma kumva ni ibintu biri aho ngaho by'abarokore cyangwa abantu bavuga, ariko ni ikintu gikomeye cyane. Ngiye kugigusobanurira, nkubwire ukuri, nubyemera kuragufasha, nutabyemera nta kundi kunagira, ariko nubyemera kuragufasha. Koko abenshi baguye muri ibi ngibi, mu byo bashaka bitari byo, mu byo basaba bitari byo, aho bakomanga hatariho, kandi bakibwira ko bashaka ibyiza. Ibyiza bigira aho bibarizwa, bikagira uko umuntu abigeraho n'uko abikurikirana. Mu by'ukuri rero inzugi aho umuntu akomanga ni henshi. Inzugi, iyo wumvise urugi, wumva urugi rw'inzu umuntu atuyemo, ukumva urugi wenda rw'ibiri umuntu akoramo. Hari igihe wumva n'urugi ukumva n'urw'urusengero, ukumva wajya gukomanga ku rusengero. Hari n'urugi rwa gereza. Izo zose ni inzugi, kandi hamwe iyo hakomanze bakagukingura, cyangwa ugasanga icyugi kikinguye, urinjira, kandi aho winjiye hakugeza ahantu byanze bikunze. Abantu ubu buzima bari muri uyu munsi ni ubuzima bw'ahantu bakomanze, ni ubuzima bw'ibyo bagiye bakomangaho, babizi cyangwa batabizi, ariko bikabinjiza ahantu. Aho ukomanze niho baragukingurira, aho ukomanze ufite amahirwe yo ko wakingurirwa, ariko urakoma hirya y'urwo rugi hari iki? Urakomanga winjira hehe? Hari iki? Hari n'izindi nzugi rero mu buzima bwa buri munsi. Ndagira ngo uve mu rugo bw'ibifatika, ariko winjira ahantu. Koko mu buzima bwa buri munsi tugenda dukomanga ahantu, icyo ukoze cyose ari aho kigukomangira. Hari inzugi zitandukanye rero. Hari urugi rw'umugisha, hakabaho n'urugi rw'umuvumo. Hari ibintu ukora ukaba ukomanze ku mugisha, hari n'ibyo ukora ukaba ukomanze ku muvumo. Ubukene bugira urugi, ishyari rigira urugi, ubugome bugira urugi, umubabaro ugira urugi,
ubukire bugira urugi, amahoro agira urugi, umunezero ugira urugi, urubyaro rugira urugi, urugo rugira urugi, ubugingo bugira urugi, gukiranuka ni intsinzi, ibyiza, amafaranga, ubutunzi, ibyo byose bigira urugi. Ubuzima bugira urugi. Hari ibintu ukomangaho ukaba wagira ubuzima, hari n'ibindi ukomangaho ukaba ukomangiye ku rupfu. Urupfu rugira urugi. Gusenya bigira urugi. Waba usenya inzu, waba usenya urugo, waba usenya ubuzima bwawe cyangwa ubw'abandi, bigira urugi. Hari ahantu wakomanga ukaba ugiye gusenya. Abantu babimenye. Ntimurebe izi nzugi izi zisanzwe gusa, ariko murebe n'ibindi abantu birirwa bakomangaho. Agahinda kagira urugi. Hari ibintu ukora ukaba wikingura urugi rw'agahinda. Uburaya bugira urugi. Hari ibintu umuntu akora yibwira ngo arabikora uyu munsi cyangwa ejo, agakomeza. Iyo urimo kujyana n'indaya, urimo gukomanga ku rugi rw'uburaya. Iyo usambanye rimwe cyangwa kabiri cyangwa gatatu, urimo kugenda ukomanga ku rugi rw'ubusambanyi. Iyo ukananirwa kwifata, iyo wananiwe kwifata ugasambana, urabikora, ushobora kubikora rimwe ukumva ni ibyo ngibyo, ukongera ugashokerwa, ariko birangira uhindutse umusambanyi. Ubusinzi bugira urugi. Unywa rimwe uvuga ngo ni iryo ngiryo, ariko rikagenda rigufata ugasanga winjiye mu cyumba cy'ubusinzi. Urugi ruganisha mu cyumba, ruganisha mu nzu. Icyo ukomanzeho kikuganisha mu cyumba runaka cy'agahinda, cy'ubusinzi, cy'ubusambo. N'ubusambo bugira urugi. Yewe no gutsindwa bigira urugi. Ikintu cyose ugira ikintu kikuganishamo. Ikintu cyose ukoze hano ku isi gifite aho kikuganisha, gifite ibyo kikuganishamo. Ubuzima rero ntabwo ari umukino. Ubuzima bw'umuntu ni umusaruro w'ibyo yashatse, akabibona cyangwa bakabimwima. Ubuzima bw'umuntu ni umusaruro w'aho yakomanze, bakamukingura cyangwa ntibamukingurire. Ni umusaruro w'inzugi yikinguriye. Ni umusaruro w'inzugi bamukinguriye, ariko nawe akinjiramo ntashishoze. Iyo umuntu avutse, avuka ntacyo afite, ariko hari ibyo asanga byamukingukiye nk'inzugi, atarabigizemo uruhare, ahubwo byarakinguwe n'abamubyaye, byamukingure n'aho yavukiye, inzugi zamukingukiye kubera aho yavukiye n'aho ngaho ku ruhande hose. Haba inzugi rero umuntu yinjiriramo. Ntabwo ibintu byo ku isi byikora, ntabwo ari hazard. Icyo ukoze cyose, icyo umuntu akoze, iyo mufitanye relation ya hafi, hari aho kwinjiza kubera ibyo yakoze, nubwo waba utabyemera cyangwa utabikoze, ariko iyo mwegera. Niyo mpamvu ugomba gusengera abana bawe, ugasengera urugo rwawe, ugasengera uwo muzabana, kuko uwo muzabana hari ibyo agukwegera, hari ibyo nawe umukwegera, kuko ubuzima mwabuhuje, kubera yuko hari ukuntu bihuye. None umwana uvutse rero hari ibyo ahabwa atigeze abisaba. Ntabwo azasaba ibere, kuko ibere hari ukuntu Imana yabigenje, imuha nyina ufite ibere. Ntabwo yarihaye se, ntiyarihaye ihene cyangwa inka, nubwo hari ibishobora kuva mu mabere y'inka cyangwa y'ihene bikamutunga, ariko yonswa na nyina. Ibyo ngibyo ntabwo ari ibintu asabira uburenganzira, ahubwo byaramukingukiye n'urugi rwamukingukiye. Ariko uko agenda akura, uko agenda acuka, hari ukuntu isi igenda imucutsa, bigasaba ko yuko hari inzugi agenda yikingurira. Hakaba n'igihe yigenga, atakigengwa n'ababyeyi, atakigenda ku gitsura cy'ababyeyi, ariko muri uko kwigenga ugasanga umuntu hari inzugi yikinguriye.
atabizi cyangwa bizi, ariko aho hantu niho abantu benshi bapfira, bagakingura aho batagagombye gukingura, bakinjira aho batagagombye kwinjira, hanyuma ibyo binjiyemo akaba ari byo bibakwegera, bibinjiza mu kaga, hanyuma ugasanga basesiye ahantu batakagombye gusesera. Mu by'ukuri wenda umutwe w'amagambo turimo kuganira aka kanya uravuga ngo ni mureke gusesera, no mukomangira Imana ibagirire neza. Aho wakomanze, ibyo winjiyemo, ibyo wasabye, ibyo washakishije, bidaturutse ku Mana, bidaturutse mu mugambi w'Imana, nibyo biteje akaga abantu bari hano hanze, nibyo bibateje akaga. Ubuzima rero bw'umuntu buhora mu rugendo, ahora yiyungura, yaba agenda mu by'ukuri cyangwa aryamye cyangwa yicaye, ariko ubuzima burakomeza. Ntabwo ubuzima budepanda cyangwa bugendera ko urimo kugenda cyangwa se wicaye, n'ibitekerezo byonyine biragenda. Umuntu uryamye ntakore, umuntu wicaye ntakore, ubuzima aho bumuganisha bwo buragenda, kandi iyo bugiye na wa muntu bumugeraho. Byaba byiza rero abantu batagiye bicara, ahubwo bakabantuza, bakaba nyambere mu byo bakora, ntibabeho barimo kurwana n'ibintu byaje, ahubwo bakabigenga, bakabikontorora. Ariko ibanga akenshi riba riba mu kwisunga Imana, mu kuyihamagara, mu gukomangira Imana no kuyishaka, no kumenya kuyisaba iby'umumaro. Niyo imenya iby'umumaro ikabiha umuntu akabasha kubaho, ntikomangire ibyo aho ashatse, ntashake ibyo yishakiye, ntasabe n'ibyo abonye kandi bitari buze kumugira akamaro. Imana rero yaduhaye amasezerano, no muri kiriya cyanditswe twabibonye, yaduhaye amasezerano, iduha uburenganzira bwo kuyisaba no gushaka, iduha uburenganzira bwo kuyikomangira. Kuyikomangira rero nabyo ntabwo bikorwa gutyo, nibyo ngira ngo tuganireho. Iyo umuntu abyumvise yumva ari ibintu byoroshye, kandi koko biroroshye. Iby'Imana iyo ushatse ko byoroha, ukayemera ikagusobanura cyangwa ikakuyoboramo, biroroha. Ariko iyo ushatse kubikomeza n'ubundi birakomera kandi bikagukomerana. Hanyuma ukibaza ngo ubwo burenganzira ko Imana yaduhaye, ngo ikatubwira ngo niba abantu bashobora guha abana babo ibyiza, ntibabahe iwe mu mwanya w'umutsima, ntibabahe inzoka mu mwanya w'ifi, kuki Imana yonyine itaha abantu bayo ibyiza? None se ni iyihe mpamvu abantu batagera ku byiza Imana yateganije? Bipfira he? Impamvu ni iyihe? Ntibihagije rero gusaba, ugomba kubanza kumenya icyo usaba, ukamenya aho kiri, ukamenya n'uwo ugisaba. Ntibihagije gushaka, ugomba kumenya icyo ushaka, ukamenya n'aho ugishakira, ukamenya n'icyo gisaba kugira ngo ukigereho, ukakigeraho byanze bikunze kuko ugikeneye. Ntabwo bihagije gukomanga, bisaba ko umenya aho ukomanga, ukamenya uko ukomangira, ariko nanone ukamenya ko ndimo gukomanga, hirya runo rugi hari iki? Hano hirya hariya ntareba hari iki? Abantu bishwe no gukomanga ahantu batagagombye gukomanga, mu byo batagagombye gukomanga. Iryo ni ihame rikubiyemo ubuzima bwose, rikubiyemo ibyiza byose wabona, ariko kubera ko abantu bakomanga ahantu hatariho, batamenye gukomanga aho bakagombye gukomanga, usanga bakomanze mu bibi kandi binabica. Ntabwo bihagije rero gukomanga, ugomba kumenya n'ikiri inyuma y'urugi urimo gukomangaho. Kandi wanakomanga ukamenya gutegereza
kuko hariya urimo gukomanga hari icyo ushaka, hari icyo ukeneye. Abantu benshi bagarukira ku rugi bakomanga, barakomanga bakigendera, bajya gukingurirwa ugasanga barigendeye. Barakomanga ku muryango w'Imana, ariko Imana yajya gukingura ngo ibabaze n'icyo bashaka, ibahe n'icyo bashaka, igasanga barigendeye, bararambiwe. Abantu ntibagifite umwanya wo kugira wo gutegereza. Nubwo Imana yatanze ubwo burenganzira, igatanga n'ayo masezerano, nubwo abantu bafite ubuhanuzi bakagira amasezerano, ariko hari amahame. Hari ukuntu umuntu usanga barimo bashimishijwe n'amasezerano cyangwa ubuhanuzi, ariko bakibagiza amahame ari inyuma agomba kubigeza ku bantu. Amasezerano apfiriye mu nzira, ubuhanuzi abantu bahawe upfuye ubusa, kubera yuko hari amahame abiganishaho, abigezaho abantu batigeze bitaho. Hari igihe umuntu yibwira ko ashaka, ariko mu by'ukuri wareba ugasanga ntazi icyo ashaka. Umuntu akavuga ngo arashaka, mbese icyo ushaka ni igiki? Icyo ushaka kirihe? Hari igihe umuntu akubwira ngo ngewe ndashaka wenda inzu. Ni byiza kuyishaka, bikaza no mu bitekerezo, ariko ugasanga umuntu ariryamye ari aho ngaho. Iyo nzu ntuzayigeraho igihe cyose udahagurutse ngo ujye gushaka icyo ushaka, ukigereho, utange n'ibiguzi, umenye aho kiri, unakomange, hanyuma nurangiza unategereze. Utegereze icyo ndimo gushaka ko ntari nagihabwa, ndagenda njya hehe? Abantu kubera kutabasha gutegereza no kwihangana, uyu munsi barimo kugenda binjira mu byugi bikinguye, batakomeranzaho ntibafitiye umwanya, ariko barimo gushaka ibintu byoroshye. Kwinjira mu byugi bikinguye, birango mu miryango bikinguye birangaye, ntuzi uwagikinguye, ntuzi uko bimeze, ukinjiramo. Abantu bagiye bisanga mu bintu bimeze gutyo. Abantu barimo kugenda kubera ku bunebwe bwo kutihigira, barimo gushaka kurya ibyipfishije, ntibafite umwanya wo kwihigira. Ubunebwe bwabaye bwinshi, mu gusenga byabaye byinshi, hano hanze byabaye byinshi. Impamvu abantu barimo kwiba, ntibafite umwanya wo kwihigira, ntibafite umwanya wo gutegereza. Abantu barimo gushakisha ibintu batigeze bakorera, ibintu batigeze bavunikira, kandi ibyo bintu ntabwo biba ari bizima. Ndababwira ngo nimwitondere izo nzu, ibyo byugi mubona bikinguye. Ntabwo ushobora kumenya icyabikinguye n'impamvu cyabikinguye. Nimureke kurya ibintu byipfishije, mureke kurya ibintu byipfishije, mwihigira ibyanyu bizima. Muzi aho byavuye, byabavunnye. Abantu barimo kwicwa n'ibintu batigeze bavunikira, barimo gushakisha ibintu batavunikiye mu gusenga. Niyo mpamvu abantu usanga basenga ariko bakaba abanyantege nkeya. Intambwe ya mbere yo kugira ngo ubashe kugera ku cyo ushaka ni ukukimenya. Wamara kukimenya, ubundi ugahembera muri wowe inzara n'inyota yo kukigeraho. Inzara n'inyota nibyo bituma umuntu abasha kugera ku ikintu udafitiye inzara, ikintu udafitiye inyota, ngo ikuzengereze muri wowe, ugishakisha, bituma ugishakisha ingufu, ntuzakigeraho n'umunsi n'umwe. Ayo ni amahame. Kugira ngo ugere ku kintu ugomba kukigira inyota, ukakigira inzara, ukagiharanira, ukumva ubuzima kubera ko utagifite. Abantu rero barashaka ubuzima bworoshye, barashaka agakiza katari agakiza, barashaka agakiza ko mu byaha. N'abantu baravuga ngo nta kibazo. Abantu bashaka agakiza ko mu byaha, ntabwo ari byo. Hanyuma iyo umaze kumenya aho ikintu kiri, ugomba guharanira ku buryo
gukora ku buryo ukigeraho ugatanga n'ibiguzi byose ariko ukakigeraho byanze bikunze. Iryo niryo hame ryo kugera ku kintu cyiza. Ikintu cyiza uragitekereza, ikintu cyiza urakigambirira, ikintu cyiza ukigirira inyota, ukagishoramo ibiguzi, ukagishoramo umwanya kugira ngo ubashe kukigeraho. Ntabwo rero kugira ngo ukigeraho ugomba kumenya aho kiri, ukagishakisha imbaraga zawe zose, ugakomanga mpaka ukigezeho kandi ukakigeraho. Ibyiza rero abantu basezeranijwe, iby'Imana yaduha uburenganzira, hari igihe nsanga abantu benshi basa naho batabizi. Ugasoma nka kino cyanditswe ngo musabe muzahabwa, mukomange muzakingurirwa, musabe mushake muzabona. Noneho abantu nibibaze ngo ndakomanga kwande, ndashakisha kwande. Ugasanga abantu barimo gukomanga ku bintu byose biri hano hanze kandi bagashaka imigisha y'Imana, bagashaka ko Imana ibageza ku migisha, ntibikunda, ntabwo bishoboka. Abandi n'ukomanze ugasanga arakomanze ariko ntafite umwanya wo gutegereza, koko n'iby'Imana ntabwo biza gutyo gusa. Yesu yigeze abwira wa mugore ngo iby'abana b'Imana ntibihabwa imbwa. Ntabwo iby'Imana nabyo ari byo kujugunywa, bihabwa umuntu wese utabikoreye ngo zabibona gutyo gusa, ntabwo bibaho. Nimumenye ukuri, mumenye ko iby'Imana bigira amahame abigenga, amahame abitegura, amahame abiganishamo abantu, aba ariyo mushaka. Namwe mwigisha nimubwira abantu amahame, bizoroha. Niba hari n'ukuntu abantu bajya bigisha ugasanga barigisha ku cya 10 ku maturo, ugasanga byabagoye. Ibyo bigira amahame abigenga. Wigisha abantu amahame bakayafata akabacengeramo, ntabwo mwakwirirwa mugira tentation, mugira ibigeragezo byo kubiba no kubashuka kugira ngo mubavaneho mwebwe ibyo mukeneye, ariko mugakoresha strategy mbi, mugakoresha uburyo bubi, bikagaragara nk'ubujura kandi koko n'ubujura. Mubigisha amahame agenga amaturo, amahame agenga ibya 10, hanyuma mubibasobanurire neza. Habura iki ngo mubibasobanurire? Abantu uko badafite ibyo ukuntu ntibafite imbaraga zibinjiza hahandi, ntibafite gutegereza byararangiye. Kirazira gushakira ikintu aho kitari kandi uzi neza ko kidahari. Kirazira gusaba umuntu uzi neza ko taguha. Kirazira gukomanga ku rugi uzi neza ko atari rwo wakagombye gukomangaho. Ndabibuza kubivugaho mu mwanya. Abantu barimo kugenda bakomanga aho babonye hose, aho babonye urugi bagakomanga, kandi inzugi ntimurebe izi ngizi z'inzu. Nababwiye ko bira ibintu byose, byaba ubukire, byaba ubukire, byaba umugisha, byaba umuvumo, byaba ubunebwe, byaba ubutsinzi, byaba urupfu cyangwa ubuzima, byose bigira urugi umuntu akomangaho kugira ngo abashe kwinjira. Nimugira amaso magari, mugira ubwenge bwagutse, mutekereze mu buryo bugari. Urugi, impamvu mbabwira ngo ntabwo umuntu agomba gukomanga ahantu hose abonye, nuko ahantu hari iby'agaciro hagira urugi, kandi urugi rukomeye rukinze cyane, urugi rurinzwe. Ntabwo ibintu murimo kubona hano hanze bikinguye byoroshye. Nimuzibukire mu bihungi, mushakishe, mushyiremo imbaraga, mureke ibyo byugi bikinguye kubyinjiramo. Umuntu njya mbona hano hanze abantu birirwa besikoroka abantu babwira ngo babereka inyungu z'umurengera, ngo nukora iki ngiki urunguka aya ngaya, ngo uratanga miliyoni, abantu bazajya bakungukira miliyoni 3 mu kwezi kumwe, cyangwa iyo nyungu ibaho.
abantu barimo kwinjira mu bintu by'ibyugi bikinguye aha ngaha hano hanze. Hariho n'abinjira mu butinganyi kubera ko babahaye amafaranga, ukagenda ukiyangiza inyuma iriya, ukaba icyo ntazi kubera ko baguhaye amafaranga. Icyo ni icyugi gikinguye, ariko gitezeho umutego witwa amafaranga, gitezeho umutego witwa visa. Nubijyamo uzajya muri Amerika, uzajya i Burayi, uzajya n'ahandi hose. Hariya ni mu ijuru, ko ari ku isi. Ni kuki murimo gushukwa n'ibintu bitakagombye kubashuka? Ntiwashakira ikintu aho kitari ngo ukibone. Ntabwo washakira icunga ku ndimu ngo uzariboneho, ntiwashakira n'indimu ku ipapayi ngo uzayibone. Ntabwo ari byo. Mumenye hano mushakira ibyo mushaka. Imana yaduhaye iryo sezerano, iduha iryo hame, kandi twizeza ibyiza, ariko abantu barimo gushakira iby'Imana kwa Satani, barimo gushakira iby'Imana mu barozi. Ntabwo iby'Imana ushobora kuzabibona. Niyo wabibona ni ibintu bishajajyana birenga bizakubuza ubugingo, ariko bizanakwica. Nta buzima ufite, nta buzima utanga, nta n'icyizere, nta n'ibyiringiro ufite niba urimo gukomanga ahandi hantu hatari ku Mana, hatari ku migisha y'Imana. Urimo gukomanga mu bindi byose birana, uzabibona ariko nta mugisha urimo. Kandi hari abantu bafite ubuhamya banadutangira ubuhamya. Banza mbere yo kwinjira ahantu, banza ukomange, unapereze, unarebe n'inyuma iriya, inyuma iriya, hirya hariya, inyuma ya runo rugi ndimo gukomangaho hari iki. Mubyumve mu buryo bugari, aho urimo gukomanga hari iki. Hanyuma niba utabasha kuhabona, ahantu hari ibanga mu gusenga no mu kwizera Imana, ni ugushakisha amakuru Imana ikagusobanurira, ikakubwira ngo umwana wanjye aho ngaho wihinjira. Ahari harimo nubwo ubona harimo ubutunzi, ariko ubutunzi burakwica. Nta mugisha urimo, ni ibikurimbura. Musenge Imana ibaha amakuru. Niyo utanayabona ngo unayumve, ariko umutima wawe urakubwira ngo iki? Hunga. Menya amakuru. Urimo gukomanga ntibihagije, urakomanga winjira hehe? Hari iki? Hari yonde? Ni winjira urasohokana y'iki? Uravana y'iki? Ujya witondera ibiryango bifunguye rero, kuko ntuzi wabifunguye, ntuzi n'icyo agamije. Barimo kwinjira mu biryango bifunguye ngo kubera ko bifunguye, gukomanga umuntu abanza agategereza, biranagorana. Hari n'igihe unakomanga ntibagusubize. Hanyuma ibyoroshye no kwinjira mu kiryango gifunguye kitangoye. Ibyo bitakugoye, ibyo ushaka kugeraho bitakugoye, birimo imitego, nibyo bikwica. Abakristo barimo kwicwa n'ibyo bintu barimo kwinjiramo, kubera ko ibiryango bifunguye, bitagoye gukomanga, bitagoye kugira gute, agagenda yinjiramo yareza agatuza. Ikigutegereje aho ngaho uzeri igiki inyuma aho ngaho. Iby'umumaro bibi inyuma y'inzugi zifunguye zinarinze cyane. Nta nubwo ushobora no kumenya n'ibihari, ariko ikizakubwira yuko nubwo urwo rugi rusa naho rufunze, ni ibintu biteze inyuma bikurura abantu. Hari igihe umuntu areba ibintu biri inyuma bikagukurura, ariko ari umutego kugira ngo winjire. Ni winjira usange imbere, aho kugira ngo ubone ubuzima, aho kugira ngo ubone ibyiza, ahubwo usanzemo ibintu bikwica, usanzemo ibintu binuka, usanzemo ibintu by'umwanda, kubera ko wakomanza ahatariho. Ihame ryo gukomanga ugakingurirwa rigomba kuba mu bwenge, rigomba kugira andi mahame ariherekeza. Ntuwinjiremo gutyo gusa. Muvane Bibiliya mu magambo, muvane Bibiliya mu nyuguti, mubishyire mu magambo, nibwo bizabagira akamaro. Amen. Nubona ibirari by'ibirenge byinjiye ahantu, ukabona byinjiye ahantu, kubikurikira ujya ubanza witonde ko byagutanzeyo. Ese kurimo gukurikira ahantu ngo wabonye n'abandi byose binjira, wabonye n'abantu benshi bajyayo, uzi neza ko ibyiza hari icyo basizeyo. Hari igihe umuntu akurikirana ibirari by'ibirenge abandi baciyemo, ariko wagera ugasanga ibyiza byose babimazeyo. Ariko reka mbanze wenda mbabwire, mbaho nk'urugero rutoye. Reka mbabwire, ubonye umukobwa ni mwiza, n'urugero ni mwiza pe, ni igitangaza,
ni ikizubazuba, ni igitego, ni marayika umurebeye inyuma, ariko ufite amakuru ko yabaye indaya, yakira abagabo utazi umubare. Ubwo bwiza ubona ninde wakubwiye ko ari wowe ubwiza ubona wenyine? Ibyo birenge byagiyeyo bisimburanayo, utekereza yuko byasize y'iki, hari y'iki. Maze niwinjirayo rero ugasanga nta kiriyo, nizere ko ufite inema yo kwihangana, nizere ko uzagumayo, ariko byaba byiza utikingurira urwo rugi utanarukomanzeho, kubera yuko urwo rugi nyuma yaho ni agahinda, ni umubabaro, ni ugusenya, nta cyiza kiriyo. Ariko byarashobokaga yuko mbere yo kwinjira urwo rugi utarukomanga, mbere yo kwinjira ko washaka ayo makuru, ntiwinjireyo. Nubona inzira igana mu ishyamba utazi, iyo nzira ntugapfe kuyikurikira, ujye ubanza umenye iraganisha hehe. Uwinjiyeyo yaragarutse, uwinjiyeyo yari hehe, hari y'iki. Nuninjirayo ugasanga wenda ugasanga ibintu ntibihari koko. Abantu nyine binjira bareba bya bindi byagize byo hejuru bakabirangiza. Naba ngabo birirwa nk'urwo rugero ntanze rw'uwo mukobwa mwiza w'igitangaza, abagiye ntabwo bamugumana, bamugira igikinisho. Niba ugiye rero uzamenye yuko ibyo ibyangwa bishashagirana nyine ntabyo ufite, barabimaze barabirangije. Kereka ni wambara igisarubeti ugashaka ibikoresho, ukamanuka ukajya gushakisha ibyiza, kuko byo hejuru babimazeho, ukajya gushakisha ikuzimu, ukajya gucukura kugira ngo ubone yo zahabu. Ariko se urajya gucukurira iki? Wakinguye urugi, washishoze, ntupfe kugenda gutyo gusa. Habya murashaka ko ngo tubabwire ibintu biryohereye gusa? Biryoheye gute se? Mwaretse tukababwira ibiri mu ubwenge byatuma mushishoza, byatuma mubaho, byatuma mutinjira mu biryango byose bifunguye. Kuki abantu bakunda kwicumba udukoni bahatijwe n'abandi? Izo ngo naho zakomeretse urahazi, wakwiciriye yawe ijyanye n'intege zawe, ijyanye n'ibiro byawe, ukareka kujya gushimishwa no kwicumba inkoni z'abandi. Murabikorera iki? Mwaretse koroshya ibintu aho bitoroshye, nanone mureke kubikomeza aho bidakomeye. Ariko byaba byiza wiciriye inkoni yo kwicumba, ukayicunga, hanyuma ikabasha gusupport ibiro byawe. Kuki mukunda kwifubika ibizibaho n'amakote mwatiye cyangwa mwakuburiwe? Ntabwo mwigeze mwumva yuko ngo umwenda mutirano utamara imbeho? Bakristo bavandimwe, bana b'Imana, mwazibukiriye ibyo byugi, mugakomangira Imana ikabakingura, akaba ari ibakingura imigisha, ikabeka n'inzira zo kunyuramo, ikabaha n'ibintu bizima, ko byose biri mu biganza byayo, ko ibyo ubona n'abantu ubona byose byaremwe nayo, kandi ko byose bifiteho ububasha, yaguha buri kintu icyo ari cyose ushaka kandi utagombye kwandavura. Ndajyaho nkubwire, hahandi hariya hahandi bakinga begetseho, hahandi kwasunika hahandi kwasunika ntihakinze, mu by'ukuri nta kintu cyiza wahategaho, nta n'ikintu cyiza wakomanga ngo baguhe. Nubwo kwasunika ntihakinze, sunika ntihakinze ari uw'agaciro mu maso y'Imana, ariko nta kintu cyiza ushobora kumubona gukomanga ngo uzabone. Nubwo n'ibyo atunze kuri we ari iby'agaciro, yaba ya safuriya yatobotse atekeramo izimya umuriro, cyangwa se bya bikombe akoresha byahongotse, akoresha anywesha
amazi dore ko nta n'ikindi agira cyo kunywa. Ibyo byose ari iby'agaciro, bwa buriri bwose araraho, bwa buriri butari uburiri ahubwo aryama hari ugukumbagara, ari iby'agaciro. Ariko nta kintu cyiza wakomanga ngo habone. Aho ngaho nukomanga wizere neza ko ukomanze ahantu hatariho, niba hari ikintu ushaka kereka niba ukomanze ugiye kumufasha. Ariko kuvuga ngo hari ikintu cyiza kindi uri buze kuhabona biragoye. Yewe no kwa nyabyinshi ho wakomanga wenda bakagukingurira, birashoboka. Ariko niyo banagukingura bakanaguha, ntago bazaguha igihe cyose, bazaguha mu gihe runaka. Ariko nukomeza kuza gukomanga hari igihe bazakwinu bakakureka. Ariko ndashimira Imana isumba byose, iyo yaduhaye isezerano ry'uko umuntu wese uzakomanga ku rugi rwayo uzashakira umukiro, uzashakira amahoro, uzashakira ubugingo, uzashakira uburinzi, ubutunzi kandi bizima, kuyo izabimuha. Birasaba gukomanga rero, birasaba gukomanga. Birasaba yuko abantu bamenya aho gukomanga. Iyo wakomanze ku Mana isumba byose, Imana iragukingurira kandi ikaguha icyo ushatse, kitarimo inyuro, kitarimo gukuburirwa, kirimo ibyishimo, kirimo umunezero, kirimo urubyaro, kirimo urushako. Nimureke gukomanga ku nzugi zitari zo, mukomangire Imana nayo bakomangire ku by'umumaro, ku by'agaciro, ku bintu byiza. Kuko ni isezerano ryacu, ni uburenganzira bwacu bwo guhabwa n'Imana, ni uburenganzira bwacu bwo kugira ngo dukomangire Imana iduhe ibyiza. Kumenya aho ibintu biri no kujya kubishaka nabyo ubwabyo ntibihagije. Ugomba kumenya uko witwara. Ntabwo ku munyacyubahiro cyangwa se ahantu hari ibintu bizima, ntabwo umuntu apfa kugenda gutyo gusa. Hari uko agenda yitwaye, hari uko agenda avuga, hari uko agenda yambaye, hari uko agenda agaragara, kugira ngo ubashe gukingurirwa. No ku Mana niko bigenda, ntuyitwara uko wishakiye, ntugenda uko ushatse. Ugomba kugira impamvu ituma ukomanga, ituma ushakisha, ituma usaba Imana. Ibyo usaba urashaka kubikoresha iki? Ni mu nyungu z'ubwami, ni mu nyungu z'abana b'Imana, ni mu nyungu z'itorero rya Kristo, ni mu zihe nyungu? Iyo wakomanze neza ukagira impamvu ifatika, Imana iguha ibintu byo gukoresha mu bwami bwa, ariko ntuviramo aho ngaho, kuko ibyo bintu ni iby'umumaro kandi arabiguha ikabirinda. Nimumenye aho mukomanga, mumenye n'icyo mushaka, mumenye no gusaba neza. Ntabwo wapfa gusaba gutyo gusa, ngo usabe ibintu ujya kubyayisha irari ryanyu. Bibiliya iratubwira ngo murasaba ariko ntimuhabwe, ngo kuko musaba ibintu mukajya kubyahisha irari ryanyu ribi, ingeso mbi, imigambi mibi. Imana yabiguhera iki? Ibyo urimo gusaba izi neza yuko ubutunzi iguha ari ubwo kujyana mu bapfumu, ari byo kujya kwiyandarika. Biguhera iki? Ugomba kugira impamvu ituma ukingurirwa, ituma uhabwa ibyo ushaka, ibyo urimo gusaba. Impamvu ifatika, impamvu ufite ni iyihe? Ikomangira Imana yibuza amahoro, uhora usenga ubudatuza, ni iyihe? Amasengesho yawe agera ku Mana nk'umubavu uhumura neza, cyangwa ageraho nk'urusaku? Urasenga ugakora ibintu bibi, urasaba ibyo usabye ukabijyana no mu bapfumu. Imana ibyo yaguhaye warabiyobeje, ubijyana mu by'umumaro mukeya, none urimo gusaba ibiki bindi. Iyo ukomanze, ukurebye ukomanga akubonamo umuntu wo kwizerwa cyangwa akubonamo igisambo.
uko uvuga, uko ugaragara, uko witwaye, uri uwo kwizerwa cyangwa ugaragara nk'igisambo? Urabona uri umwizerwa cyangwa urabona umeze nk'umujura? Ibyo utwaye urashaka kubikoresha iki? Ni iki gituma wakomanga ukumva wahabwa, kandi n'ibyo wahawe warabikoresheje nabi? Gukomanga, gushaka, gusaba ntibihagije. Ugomba kugira impamvu yo gukoresha ibyo bintu. Ayo ni amahame. Icyo ni ihame. Iyo ugiye gusaba Imana, irabizi ibyo ukeneye, irabizi ibyo ushaka. Ibyago rero abantu bajya bagira, Imana bayifata nk'abantu, bakabeshya abantu, nabo bakibeshya, ariko bakibwira ko bashobora kubeshya Imana. Ibiri mu mutima wawe Imana ibireba utari wanayibwira. Icyo ishaka nuko ukurikiza ari amahame, nuko ugaragaza icyo ushaka gukora. Musobanukirwe, sobanukirwa neza, we kugenda gutyo gusa. Sobanukirwe. Abantu rero benshi bari mu ngaruka, ubuzima bwabo buragowe bitewe n'inzugi bagiye binjiriramo, bitewe n'aho binjiriye. Binjiriye mu nzugi zitari zo, bisanga hatariho, bisanga no mu bintu batashakaga, kubera yuko binjiriye mu nzugi zitari zo. Hari ingo zirimo gusanyuka uyu munsi, abantu bagenda bashakisha impamvu. Impamvu ni uburyo izo ngo zubakiwe kuki, zaturutse hehe? Hari ingo abantu bubatse zinjiriye mu bwiza, ubwiza gusa. Umuntu akareba ubwiza akavuga ati uyu nguyu tugomba kujya, uwo ngo akaba ari umuryango. Ariko mu by'ukuri ubwiza yabonye ni ubw'inyuma. Imbere nta kiriyo byashizeyo, imbere nta kiriyo, umutima nta kirimo. Huzuyemo ishyari, huzuyemo uburyarya, huzuyemo kwikunda, huzuyemo ubusambanyi, huzuyemo n'izindi ngeso mbi zose. Winjiriye mu bwiza, ariko ugeze mu rugo usanga bya bindi wabonye inyuma byari imitego gusa, ariko winjiriye mu muryango utari wo. Iyo uza gusenga ukabaza Imana, kayibaza Imana, aha hantu mpinjiri ko mbona ari byiza, ari bishashagirana hano inyuma, mpinjiri. Hari abantu bubatse ingo barinjiriye mu muryango bakomanze ku muryango w'ubutunzi, ariko mu by'ukuri bageze imbere basanga ubutunzi nta buhari. Basanga ahubwo harimo ubutindi, harimo ubugome, harimo kwikubira, harimo uburyarya, harimo kwikunda, harimo kubeshya, harimo uburaya. Hari n'igihe harya Diedo, buriya indaya y'umugabo we yitwa guki? Iyo si indaya. Usanga nuza wakurikiye ubutunzi, ariko ugeze imbere usanga washatse indaya. Wakomanze ku rugi rwitwa ubutunzi, ugeze imbere usanga ni ikiraya cy'ikigabo. None yaraguharitse, aranagukubita, nta kintu na kimwe na bwa butunzi warabubuze. Uwo muryango abenshi, iyo miryango niyo binjiriyemo. None uyu munsi barimo baribaza ngo byagenze gute? Ntabwo winjira ahantu hanya, ntiwakomanza hariho. Iyo uza kugisha inama Imana ikaba ari gukomangira, ikakubwira ati ariko hariya ni hazima. Ntabwo ubwiza ni bwiza. Byaba byiza nyine ushatse umuntu mwiza inyuma akaba na mwiza imbere, ariko imbere ntabwo ari wowe uhareba, ni Imana ikureberera. Niyo mpamvu abantu bagomba gukomanga ku Mana, Imana ikamukingurira. Hari abantu binjiye mu kazi babanje kuryamana na ba shebuja,
uyu munsi batawe hanze hinjiramo abandi kuko igihe cyabo cyari kirangiye. Uwo muryango umuntu yinjiriyemo uyu munsi ari mu gahinda abona ko ubushomeri cyangwa n'ibindi, afite no kwicuza gukabije ko yinjiriye mu muryango, yabonye ibintu ibishuko bya Satani amushuka, amwinjiza mu cyugi gikinguye. Ibyo ni bya byugi nahoze mvuga bikinguye birangaye. Abantu benshi barimo kwinjira mu byugi bikinguye birangaye. Ibyiza biri ahantu bivuna abantu kubigeraho. Ibyiza ntabwo abantu bapfa kubigeraho gutyo gusa. Zahabu ntiwayigera, ntiwapfa kuyigera. Zahabu ibirinzwe naho iri, abantu bayimaraniraho, umuntu wese ayishakisha. Kuki waba mu bintu bidafite aho bikuganisha, bikwica kubera ko wabyinjiramo gute? Ibyo byugi bifunguye mu bireke. Abantu barwaye indwara z'inyamaswa basanze zifishije ahantu, barazirya, none ubuzima bwarabayobeye. Mureke kurya ibintu byipfishije. Abantu bijuse ibyo abantu baba batapfuniye barabinoza, babacira mu kanwa nabo baramira. N'uyu munsi baracyashaka ababacira mu kanwa bakamira. Ntabwo Imana ntimuzayirenganye kuko mwakomanze ahantu hatari, murimo murakomanga ku byugi bibaganisha ahantu habi. Mubireke mubivemo. Mureke gusesera ahantu habajomba, hari ibintu bibajomba mu mugongo n'ahantu hose, bibajomba ahantu hose. Mureke Imana ibakinguriye, mwikomange, mushake ku Mana, muyisabe. Imana yiteguye kubaha no kubakingurira iby'umugisha biturutse ku Mana, pana ibyo mwebwe mwishakira n'iby'isi bafungura kandi atari bizima. Hari abantu, reka ntange urugero rworoshye. Hari abantu badutoje kwambara ibikuburirano, imyenda yitwa caguwa. Turabyambara mu mutwe twumva ko ari nabyo bikomeye, wenda biranakomeye, simbizi. Kwa n'ibyo tujya tubona hano hanze ukabona birashashagirana, ariko ukabyambara icyumweru kimwe ukabona byanarangiye. Ariko ubwo ya inama nyanga y'isi nyine ni byabyo byo kwisiza byagiye bidufungukira. Aba bantu batuzaniye caguwa, batuzana n'utwanda tw'imbere, kugera no kuri twa tundi dupfunyika ameza y'impinja. Hanyuma tubona mu by'ukuri baradufashije, barabizanye, barabidutegeka, barabizanye, turabiguze, twumva ko badufashije, batworohereje, batuzaniye ibintu bihendutse. Ariko mu by'ukuri ububi bwabyo nabibonye umunsi. Hari abantu bahagurutse baravuga ngo ibintu ntitubishaka, ni caguwa, ntabwo dushaka kwambara ibikurano bivuye iwanyu. Nibwo nabonye ububi bw'abantu, bw'abantu bw'icyo cyugi bari badufunguriye bakitwinjizamo, natwe tukinjiramo tukemera gutyo. Nibwo nabonye ububi bwacyo, nabonye ububi bwabyo, ububi bwabo. Ariko mbona nuko badufata. Ni gute umuntu ashaka kugufungura icyo cyugi kimeze gutyo, akavanamo imyenda akayitegera n'indege, kandi yarangiza akaza akagutegeka ngo byambara ukunze? Hari inzugi twagiye dukingurirwa n'abantu, ubundi turanazikingurira, hanyuma kuzivamo byaratugoye. Ntabwo umuntu unywa itabi ahita arinywa ako kanya ngo arimenyere. Atangira areba igitekerezo kiraza, akareba uko abantu barinywa n'uko barifata, agafata rimwe, agafata abiri. Abenshi urwo rugi bararukinguye, barukingura rwitwa imikino, ariko uyu munsi kugira ngo bariveho byarabagoye. Umuntu ntasinda umunsi umwe. Umuntu anywa rimwe, ikirahure rimwe, abiri,
ubundi akazarundukiramo kugira ngo icyo cyugi yikinguriye cyajya avuga ngo nanjye nsomeho, nanjye nkwe nk'uko abandi banywa. Rimwe na rimwe abantu bakakoshya bakakubwira ngo urimbwa kubera ko utazinywa cyangwa utazinywa nk'uko bazinywa, ariko urimo kugukingurira icyugi kijya kukwica, kiguhindura umusinzi, kiguhindura icyo ntazi, kigukingura umuryango wo guseba no kwandagara. Ndibuka yuko hari ibintu umuntu inzugi umuntu avuga ati ngenda zikinze. Ngewe ntabwo nigeze ndeka inzoga kubera ko nanyoye inzoga, ntabwo nigeze nzireka kubera yuko ari agakiza. Ahubwo umunsi umwe naricaye ndavuga nge izi nzoga nanyoye nkagira hangover, zikaba zantwaye n'amafaranga. Ni gute umuntu ashobora gufata ikintu akagitangaho amafaranga ye yavunikiye, cyarangiza kikamwica, agasinzira nabi, akagira hangover, kikanamukenesha? Ni gute icyo kintu umuntu acyemera agakomeza akagenda nacyo? Umunsi umwe naricaye rero, nicara ngewe nanjye, buri umuntu arimo babiri, ndicara nkora inama nanjye, nibaza ngo ariko izi nzoga nubundi impamvu byameraga gutyo ntabwo nari nzishoboye, ko nazinywaga ariko nkagira akantu nasize inyuma k'amahame ka principe nagenderagaho zivuga ngo ndanga gusinda, sinshaka gusinda. Ariko utangira uvuga gutyo ntabwo umenya igihe zagufatiye. Nuko ngo uwo muryango ugenda winjiramo ntumenye igihe winjiriyemo neza, ugenda buhoro buhoro. Hanyuma ndagenda ndibaza ngo ese ntikarame, ubu ngubu izi nzoga zagukenesha, zikumera nabi umubiri utabasha gusiporuta, nta kindi kintu ushobora kunywa kitari icyo ngicyo. Navuga ngo kirahari. Ikihe? Umutobe urahari, amata arahari, amazi arahari, icyayi kirahari. Ibi byose ndabyenimera byose ndabivuga. Ngeze aho ndavuga ngo none se ubu nta kindi kintu wakora ibyo ngiye ukabivuga. Ndavuga ngo guhera uyu munsi ndabiretse, guhera uyu munsi ndabiretse, ninjiye mu gakiza. Icyo cyemezo naragifashe. N'ibindi byemezo n'ibindi byugi, fata umwanya ufate. Hari inzugi uzakinga izo winjiyemo, hari ibyo bizagusaba gusohokamo, atari amasengesho agusohoyemo, ahubwo ari icyemezo ufashe. Fata icyemezo usohokemo ubyange. Inzoga zirimo zirica abantu hano hanze. Umuntu umunyacyubahiro agasohoka mu kazi kamutunze, gatunze n'abana, akandagara yarize, yari umuhanga, akandagara hano hanze, akirukanwa kubera inzoga. Mwatekereje mukumva inama? Iba benshi bashobora kutabikubwira, ariko nushaka kujya kuri YouTube, abenshi nabonye bakurikirana ubusa. Inama nziza ntibazikurikirane, ariko ndakugira inama, gira ibyugi. Reka kwinjira mu cyugi gifunguye, icyo ubonye cyafungutse ukakinjiramo, sohokamo. Ibyo udashoboye saba Imana. Ibyo ubona nyine winjiyemo byahwanye n'ubuzima bwawe, saba Imana igufashe. Yonyine niyo ishobora kubihindura kandi ikabiguhindurira. Ntabwo agaciro kacu rero n'icyubahiro cyacu biri mu gukomangira Imana umuremyi w'isi n'ijuru, Imana ishobora byose. Biri mu gutabaza Imana, mu kuyisaba, mu kuyishaka. Shaka Imana, hanyuma nayo izaguha ibyo ushaka. Shaka Imana, izakwereka ibizima aba ari byo ujyamo. Shaka Imana, wemerera Imana, ukorera Imana, nayo ntizagukoza isoni. Nimusigeho kuba mu buzima budahinduka, ubuzima budakurikiza amahame. Nimusigeho gusenga bidashakisha amahame mu byo muvuga mwemera mwizeye. Ikintu gihindura abantu ni amahame ari muri Bibiliya, mukayahuza n'amasezerano, mukayahuza n'ubuhanuzi mufite. Ariko ikihe cyose uzashobora gutyo ukagenda
udafite ihame ukurikiza rikuyobora mu buhanuzi, mu masezerano usoma cyangwa wabwiwe, mu buhanuzi ubona muri Bibiliya cyangwa se wabwiwe mu nzira zitandukanye Imana ivuganiramo n'abayo, icyo gihe nta kintu uzageraho. Ndakurahiye, hindukira ibikubeshya bivemo, hanyuma wizera Imana. Imana yonyine yikomangire, izakugirira neza. Nimureke gukomanga ku bantu, ko nta muntu ushobora byose, nta n'umuntu wagushoborera byose, ariko Imana ishobora byose. Nimukomange ku Mana ishobora byose, yifite byose. Nimureke gukomanga ku bantu babigizeho nk'Imana, bigaragaza nk'Imana. Nimureke gukomanga ku bantu kuko abantu si bo Mana, abantu si Imana. Nimureke gukoma ku bantu, abantu babwira ngo nimubakomangeho nabo bakomangire ku Mana. Ibyo bintu ni ikinyoma. Nimukomange ku Mana. Imana Yesu ibyo ngibyo yarabidutunganirije, aduha uburenganzira bwo gukomanga ku Mana yacu. Komanga usabe, komanga ushakishe ku Mana. Niho hari ubuzima, niho hari ubugingo, niho hari ibyiringiro by'ejo, niho hari ibisubizo by'ibyo ushaka kandi mu buryo burambye, niho hari ibyiza bidafite izindi ngaruka, bidafite kwicuza, bidafite iyi mitego yindi. Nimureke kwinjira mu byugi bikinguye mubona birangaye, hariho imitego. Nimukwepe iyo mitego. Kuyikwepera no gukomagira ku Mana. Nimureke kurya ibyifishije, nta buzima burimo. Ibyo babatamika, ibyo babaha, nibyo bituma babacyurira, nibyo batuma bakoresha ibyo mudashaka, nibyo bituma bagira ibyo ntazi, nibyo bituma bagira udutaro tuyora ivu, nibyo bituma babagira iby'umumaro mukeya. Nimureke kwemera aba batapfuna bakabacira mu kanwa. Nimureke kukurya ibyifishije, mutazi aho byavuye n'aho byaguye, biraho ngaho gutyo gusa, ahubwo mukomangira Imana. Imana ishimwe kandi ihimbazwe. Imana yacu ihora udushakira ibyiza, kandi ibyiza byuzuye mu buryo bwuzuye. Mu biganza by'Imana harimo byose, muri Yesu harimo byose. Ngo Imana yafashe ibyiza byose, bifata imigisha yose, iyibumbira muri Yesu, irangije iramuduha. Nimwizere Imana, mwizere Yesu. Imana ntikoze isoni, Imana ibagirire neza. Nimureke gusesera, mukomange ku Mana. Imana ibinjize mu by'umumaro, ibarinde ibyo byugi bikinguye, ibarinde ibyo bintu bimeze nk'aho ari byiza ariko byarakanmutsemo ubwiza, nta kintu ushobora kubibonamo. Uwiteka tugirire neza. Data Mana ishobora byose, ndagushimiye uyu mwanya, ndagushimiye neza, ndagushimiye Uwiteka iri jambo nshishijemo. Reka ugire neza ubwoko bwawe. Reka Uwiteka usobanurira abantu akamaro k'amahame mu ijambo ryawe. Ubereke ko ari wowe wenyine ufite urufunguzo rw'ubuzima, kuba gukomanzeho, wakomangiye ukamuhuza n'iby'umumaro, ukamuhuza n'ab'umumaro, ko nta zindi ngaruka zibamo, ko nta kwicuza, kandi ko hariho havamo urugo ruzima, hakavamo urubyaro ruzima, ariho havamo abakozi bazima, abakozi mu itorero, abakozi mu gihugu, abakozi bazima mu isi, kuko ari we wakinguye imiryango y'imigisha kandi ukagira neza ubwoko bwawe. Bana na buri wese kandi umugirire neza, ukomeze umusobanurire, ukomeze umwigishe, Mwuka Wera ubane na buri wese kandi umugire neza. Icyubahiro kibi cyawe uyu munsi n'iteka ryose. Amen.